Watermelon. Okay. Genesis cyane abakwino field mumeze neza. Yego. Ndabwo tubabwire ko ejo ntimuzacikwe hari grand finale ya Heads Up Music Competition Season 1. Ese ninde uzatwara Heads Up miliyoni? Je vais vous dire. Hari COVID.
Ama comment na mafoto kuri Instagram ndetse na Twitter na Facebook ya Genesis TV Rwanda aho hose nyine live ni gucaho na live uko bigenze nini utambutse na waneze yuko dasira boka bakase nyuma nduva nabaye mse kase bazatitira ndakwinyeza nzatitizwa niki uzacugenda gute kuri tugenda gute Ako muziko nabaye mu modo nyine niyo nyine oya wenda zagenda gutya nyine mu modo none abatarabaye mu modo tuzagenda gutya nyine naje ngabatwe gatugira impano zo guca credit card pore oya pore muzabona undi muntu utandukanye na rudasumbwa ruri hano cyo ndakibiriza azaba ya definition none aya no ya definition usisha nashaka kwambara cyangwa urabona kuna gitumye ucyanga koza cyangwa niki niyo mpamvu menyeje leta kwambara kwambara cyangwa bacyambara gute cyangwa nayo nzi ko ari makeup ya icyangwe akaza kibyaka yawe ari iyi yaje wajuje kwanduka kabaza eh icyangwe ni iki pore ari kugenda rudasubwa wacu ari kugenda nyina sumbanisha hano Ciao ciao. Na abantu bakunda umuntu ufite ijwi hakuna matata. Hakuna matata. Bana we none zeta nsara. Hakuna matata zahaca. Hakuna matata. Na ndeza je. Umuntu azaza numwe gusa. Ipepete. We. Ipepete azaza hagera. Ako tuya. Ariko ipepete. No ipepete azaboneka kuri Christmas. Nabana. Nabana. Sisi ni bazi bazatwemera gukinana n'abari ko ipepe tarari kuri Christmas. Ah watsanga kumbuga nkoranyambaga zose za Genesis TV Rwanda ikiganiro ni Queen of Hollywood atopiki ya tryo uyu munsi yitwa amabwire. Tugira ngo tushyiremo indirimbo tutangirane n'indirimbo ivuga ku mabwire noneho tuze gukomerezaho atopiki ya 387 Canal Plus. Kuna yita vuga ngo ngababana tubyaranye nzabafashwa nande buriya rubanda ngore mu munsi cy'abana ke ni bakakoshye ese buriya rubanda babamukeshe nyine abagore abarubanda babwiye umugore rege urumva amabwire n'amagambo ni inama biratandukanye
kuba ngo amagambo ari yano bahwihwisa amabwire ni umuntu zakakubwira ibintu none wowe ntushobora kugenda ngo urebe ko ari ukuri kwabyo none wowe ukumva amabwire ukita acting eh acting ibyo bakubwira amabwire ni cyo kimwe na rubanda nyine oya rubanda n'abantu ikindi kintu nabonye mu rubanda nk'ushobora ngo rubanda ngo nabantu bari hari yagenda batari mu wowe na ni nka general en fait babo bantu nyine bavuga eh uko ndukumva nk'umuntu bamwiye ari kuvuga amagambo menshi eh ku rubanda baravuga eh abantu bakuze rero barabizi cyane ibintu by'amabwire twebwe ntitubiha agaciro ariko kandi biratwica bikanadusenya imbere umuntu ashobora kuza akakubwira ibintu urumva amabwire ni ibintu wabwiwe akakubwira ukariyakitinga cya kintu ariko mu by'ukuri utazi ukuri niba ngo amabwire nta kuri kwa kurimo hari n'igihe kwi ushobora kutabyizera byo ariko nubwo ubona bitariho ariko yajya akora akadefu kavuga bari barambwiye ariko barambwiye ugasanga nubwo utabyibonamo ibyo bakubwiye ibyo baba barakubwiye ariko bihari none hari amabwire atari ukuri abenshi niba bavuga ngo rubanda ugasanga abantu bari kuvuga ibintu bakanabigira ukuri ariko atari ukuri urumva iyo ari ukuri nyine ntabwo byitwa amabwire haba ari ukuri urumva ubu ngubu rero kera babyitaga amabwire ubu ngubu tubyita ubujajwa amagambo rumazi icyo ni icyongereza ubwo menya zaraje no muri amabwire yaraje no muri tekinoloji wenda byarahinduye abantu batakivuga gutyo ubu ugasanga wenda bapostinga aragufata agapostinga agashyiraho agafureshi burya babirangiye abantu bose bagenda bareba ako kantu utazi umuntu wayishyize hanze wowe ukazajya gukora ukuntu wenda babonye ikintu wenda utanatekereza ni ikibazo wakoze amagambo yamwe mu bikorwa none byarivuye ku munwa naho ikajya biri hanze kagutanga koko cyangwa ukaba ukabwira umuntu ikibazo cyawe cyangwa ukamubwira nk'inshuti yawe ukagenda ukamuganiriza ukamubwira ukuntu umeze ariko we ntiyumve ko ukeneye ubufasha bwe akeneye wenda kukuba hafi urugero hari ukuntu umuntu agira depresiyo none ya depresiyo y'ibibazo afite cyangwa ubuzima ari gucamo cyangwa se ukuntu amerewe akegera umwe mu nshuti abo yita inshuti akamubwira bya bibazo afite none iyo umaze kubimubwira bya bibazo ufite nubwo ngo ni ibibazo bikora kuri wowe atari bya bibazo nyine bisanzwe hari ibintu ubwira umuntu bikavuga ko ubivuga ariko umubwira ibibazo ufite ukuntu uremerewe noneho wa wundi wamara kubimubwira we akagenda kujya kubibwira abandi bose atuzi ko yambwiye gutya byitwa amagambo bikaba n'ubujajwe amabwire rero iyo ni umuntu uzaga kubwira utuntu yanaduhimbye tumwe akanabashyira montaje niba iyi sape ari icyatsi akakubwira ati ntabwo ubizi buriya nijoro ibi bururu muri avamidi imbere ya saa yine iba ari umweru iyo ugeze saa munani iba umutuku akeditinga akakwemeza neza kandi akabihagararaho nawe ukabita urakara ukabyumva ukarakara ukaba wagenda akenshi bikunze kuba muri relationship hakunze kuba amabwire cyangwa se mu kazi nk'abantu bajya kuguteranya n'abandi bakagenda bakakubwira abantu bakunda kumva nyine ibintu abantu bavuze none yamara kubyumva we akariyakitinga instead yo kubanza kumenya ukuri aho kuri agakomeretswa cyane n'amabwire amabwire ese amabwire buri gihe ni mabi cyangwa habaho amabwire meza amabwire menshi ari ma negative amabwire yaba mabi noneho inama zikaba burya hari umuntu ushobora kumva ikintu kuri wowe cyari amabwire noneho wowe akakwegera ashaka kumenya ukuri icyo gihe we yaje asaba bisa nk'aho byitwa amagambo ariko iyo umubwiye ukuri uko kumeze ukaba onete birangira bibaye ukuri ari reyalite y'umuntu oya ntabwo ari amagambo ntabwo ari ubujajwa ntabwo ari n'amabwire ahubwo uriya muntu abayeho buno buzima gutya na gutya kuko twese ubuzima tubayemo ushobora kubudefinisa mu buryo bw'amagambo ushobora kubudefinisa mu buryo bw'ubujajwa ukazaba ugenda uziko kanaga bisa gutya na gutya uziko gutya na gutya noneho yageraho agahita abigira amabwire ubundi akabisa kabisasa koko akadefinisa kabisa cyane cyane relationship izo ahandi hantu baba bateranya abantu babakundana ni ukuvuga ngo twe tubyita ubujajwa n'ibindi ariko wa muntu babwiye akajya akaba yakwakitinga yanga mugenzi we aba yumvishije amabwire instead yo kumva mugenzi we
kuvuga ngo niba wumvishije umutari partenaire wawe wumvishije amabwiriza ikindi nabonye ku bantu akoraho urabona tugeze yarangaje ubukunda kumva uriya yo yumvise kwe amabwire buri muntu wese amukoraho biriya byo kumva wenda wibira mwafekta cyane ariko nta muntu udakunda kumva nyina amatwi ariko bari abo bakunda nyine ivuze ijambo ndagukunda kamera ndagukunda nako aramabwira we ibi araryoherwa kurenza uko wamukoraho cyangwa uko wamuha gift cyangwa uko wamuha act de service cyangwa uko quality time hanyuma quality time ntabwo bigusaba kuba rwose wowe uri buvuge niyo waza wowe ukicara ngiye nkavuga twaye iki yewe ntuvu ariko urumva icyo gihe ni iby'urukundo ntabwo nshaka kuza ngo wicare ngo ndebe oya uhicare nk'umuntu nyine dukunda urumva quality time cyangwa se urumva rero nka umwe mukunda ko affirmation mwebwe mushaka munica kubwire gasira bo bwa mbere duhura yego Ubwiza agushimagiza bitandukanye n'amabwire n'amabwire buri muntu wese ku isi nta muntu wifuza ko yakumva ikintu kuri we kiri negative kandi turabifite muri twe ari iyo usanga ibintu biri negative muri wowe ari byo byinshi kurenza ibiri positive cyangwa ibi defarizo nyinshi kubera raporo ya karite so icyo gihe udashaka kumva defu ukumva ushaka kubwira karite gusa ariko kandi ukirengeza ko ufite defo ariko iyo uri umuntu ushobora kwanariza ukumva defo cyangwa ibintu bavuga wasanga atari ibyo ukabireka bivuga ngo ni umuntu wifitemo ubushobozi bwo kurinda umutima we kugira ngo amabwire cyangwa se amagambo cyangwa ubujajwa butagukomeretsa ugomba kuba ufite muri wowe imbaraga zigira zisunika bya bintu ukihareza ukavuga uti ibi bintu ubwo atari byo it's okay ukumva ari ikintu bigutwaye kandi wahura n'ababivuga ntubarakarire nk'uko wowe urumva bakuvuze bikakubabaza ugahura na wa muntu no gufatana murafatana cyangwa bagatuka ukumva niba namuvugisha da ariko si uko baba kubona word of affirmation ariko ni nk'uko nta nubaho atavugwa n'ubundi nawe barakubwira ngo uwanze kuvugwa yanze kuva mu nda ya nyina kubera ko ku isi ikintu kinini gikorwa ku bantu abantu benshi nako isi yose ikintu kinini ukora umuntu ni ukuvuga amagambo tuvuga aba menshi kurenza ibikorwa dukora haba kuvuga haba no gukora banza urebe ushobora guterura igikombe ariko buri wese afashe igikombe ukanavuga mubwire ikinini cyazaba iki amagambo sha urubyumva ubyumva nyine uburyo no kumira umuntu ari gutwara umwanya nuko nyine turakomeza nuganira n'umuntu bari kumva inkuru zishyushye kandi inkuru burya ziryoha hari abantu benshi inkuru ziryohera amatwi yabo ari inkuru zitari ukuri hakaba hari abantu badashaka ko amatwi yabo yinjiramo inkuru z'ibinyoma ariko hari abantu bakunda ibinyoma bakunda ukamuryoshya ukamubwira utuntu n'undi wamubwira umuryango umubwira ngo akuze kukibagiwe ngo usubire inyuma umbwire nawe ngo ngira umbwire ngo ntama ngeze avuga ngo akukibagiwe ngo kugenda kure ngo yawe nabo mutajya kuvuga agiye akahita agaruka akagera kamera gutya ngo we ntabwo byaba bibi ese biba biterwa n'iki ikibazo cyo gukunda inkuru cyane hari n'ukuntu ashobora no kuba rwose umwana birangije uzi ikintu kikwereka umuntu ukunda kumva cyane burya akunda no kuvuga ko nihanda tuzaca pora agahita avuga ngo hoya ngo tubereke ngo hoya ngo reka mbabwire pora ukuntu byagiye kubera ko akenshi reka mbahe tesite mumbwire ushobora kuvuga ibintu utumvishije ntabwo byashoboka ngo n'umwana wiga kuvuga babanza kumwigisha kumva ibintu bari kuvuga yamara kubyumva agerageza kubivuga nkabyo akabivuga bitashoboka kuzageza igihe avuze rya jambo neza no kurenza wenda uwari mwigishije
bivuga ngo ibintu byose uvuga arahantu wabyumvise none hakabaho n'indi parti mu bwongo bwacu irema cyane igafata ibintu wumvishije ikabikenga ikongeraho ikarema hari uwumva ijambo rimwe akahita arema igihumbi akari numvije amagambo abiri yajya kuvuga akavuga rimwe n'igice ibindi bikamunanira atazi kurema urumva ari ikintu kimwe yongeze kuvuga ngo iyo umuntu atanze message buri muntu yifatira yiyiwe so mu kuvuga rero iyo turi bakubwiye wowe ufata bitewe nawe ndewe ushaka kuvuga bavuze ngo igikombe cyumutuko se buri wese afite ukuntu yumva igikombe mu matwi ye biratandukanye kuko ubwongo bwacu nibwo budefinisa rya jambo umuntu yavuze kandi nago twese bumeze kimwe cyangwa bugire definition zimwe rinjira rigahura n'ukuntu meze hari umuntu uzi ko ikirahure yivuze ngo ikirahure wowe wumva ko ikirahure ari cyo banywera mu gihe ari tuvuga ko ikirahure ari cyo kuryango menshi n'iki n'ikirahure so bivuga ngo buri wese afite ukuntu abyumva so none reba wavuze ngo ikirahure wowe kumva icyo kunyweramo wowe kumva icyo kwidirishya undakumva icyo ku muryango undakumva icyari neza undakumva kano undakumva icyitara buri wese akumva buriya buryo nase urumva message watanze nago yabagezeho nk'ukwiri cyabaretse no mu bundi buryo akakubwira nimba nk'ukubwira ati ikirahure nawe mubwira ikirahure ukaba tujya gutangiza ukamubwira ati arambwiye ngo ikirahure waje kugira ngo ufise ambwiye ikirahure urumva bagamba agenda hinduka amabwire rero naho ngaho aturuka ariko umuntu w'umunyabwenge ashobora kwanariza amabwire agahitamo ibyo yumva n'ibyo ajugunya so ni byiza rero kumenya ibyo wumva ni ibiki uha amatwi yawe kandi ibyo uha amatwi yawe nibyo bigize uwo uriwe ugizwe n'ibintu wumvishije ngo ururimi rurarema ugizwe n'ibintu numvishije ibintu wumvishije ariko bikugize niyo mpamvu cyo kuba guriya muhungu ngo njyewe ngo nikuteze ngo ntabwo twakundana ngo ugomba kuma keya nta handi bantu wayikuye warabyumvishije akamfungurira umuryango warabyumvishije urabireba bivuga ngo amaso yawe n'amazuru n'amatwi nibyo bigize uwo uriwe uyu munsi niba urinjajwa nuko amatwi yawe wayategesheje injajwa noneho injajwa zirakurema wowe wowe uhita uba injajwa yavuze ngo uriya muntu ni umu IT aba yarumvishije ibijyanye n'ikoranabuhanga akabyiga akabikunda yarangiza akaba uriya muntu ni umwarimu ntago nta kindi kintu kimutandukanyije nawe uretse ibintu yize akabikunda yarangiza akabishyira muri we akataba umwarimu akazajya yigisha abantu aho kugira ngo abwire abantu ni ukuvuga na karakteri zacu ni ibyo twiga umva ni ibintu bitatu mu mazuru mu maso mu matwi kubera ko mu mazuru ukuntu uhumura n'ahantu ushaka kuba ukuntu wahumura neza bigenwa nawe wowe hari umuntu ushaka kugenda akajya kuryama muri rigor mu kanivu akuba ari ikintu bimutwaye wowe ukaba utanayica iruhande urumva bigize nde wowe kubera ko hari ahantu haranuka rwose hakurukira ubikuye cyangwa wabandi ngo turi ku meza ngo iryo jambo nurivuga akaba yanaruka kubera ijambo wavuze kandi wavuze nta hantu bihuriye n'ibintu ntabyo ari kureba bivuga ngo iyo uvuze umutwe urarema ibi bintu byose rero ni ukuvuga ngo barakubwira ngo ujye witondera kuvuga kuko ikintu wavuze cyo ntushobora kukigarura ibi ijambo ryica kurenze ko umuntu yagutera icyuma cyakora rimwebwe n'abadukurikiye twese tumaze kumva wenda uko twakumva amabwire uko tuzatwitwaramo se amabwire buri gihe ni mabi cyangwa habaho amabwire meza kuko byitwa amabwire ubwabyo byabaye bibi niba ushaka biba byiza iyo byitwa inama niba ngo byose bikorwa mu buryo bumwe ariko bitandukanyije kwiharara indyarya reka mbyite indyarya cyangwa kubeshya kubera ko ashaka ko avanamo wenda cyangwa yumve aya mabwire akaza abyita ko ari inama kandi ariko kukubwira amabwiriza nyine we inama oya biratandukanye nyine niwumva inama ni umuntu uza akugira inama akakugira inama ubona hari ikintu ashaka ko gihinduka kuri wowe kandi kiba cyiza kuko atabaye inama mbi inama mbi ni igihe umuntu aza akakubwira ibintu ariko we muri akwereka ko ari byiza ariko icyo agamije ari ikikugira kibi ariko akiguhishemo ku buryo wowe ubyumva ukumva ni byiza ariko we azi neza ko bizakujugunya ahantu bizagusubiza bikagukubita mu rwobo noneho inama nziza niyo umuntu akubwira ashaka ko ugira iterambere muri wowe ugira ahantu uva naho ugera
amabwire rero umuntu aza kuvuga ati eh ntago bize utsuko none wanze bavuga barambwiye mu gikozimo ariko koko nukuri reka nkubaze none se koko ko bavuga bagenje gutya wowe harye ubwo kujya yumve kubera cyo wowe ubyumva uti ntago ragiye none se ibyo bavuga ko wowe wagiye no kubera cyo bikurahe ariko ngo imashaka information ngo azitwara cyangwa se nawe akaye kuvuga ari kubigushinja ukagira ngo oya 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 hari umuntu usaga bavuga aha twarabimenye gira gutya ku itara twarabimenye cyose kuri karya no kukantu natagashya ugiye kuzimu Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Wowe iyo ufite ubwenge ushobora kumenya ngo uyu yaciye muri ubu buryo kwesha kumbwira iki ari n'umuntu uzuka kubwira ikintu atari cyo gicyasha kubwira gifite indi meaning ku buryo kugisesengura bisaba umuhanga nyine bidusaba rero kugira ubwenge bwo kugira ngo wanarize ugosora amagambo abantu bose bavuga hari n'ukuri umuntu avuga ikintu ukumva niwe bari kubwira cyangwa se ukumva ni wowe abwiye uti eh uti kanaka utabantu bameze gutya bagikuzimu uti bandese utereka da uti babakobwa bose beze ureba hariya buri gihe barabeshya baragiye kuzimu bagatanga ibitambo barangize kuzimu bakabagira beza buriya bwiza ntabwo babuvukanye kandi nawe uri umwe muri uti hoya ubwo urumva uburyo yabikubwiyemo ntabwo yakubwiye ko ariko mu by'ukuri harimo wowe ni wowe kumenya ngo bakabahereza ubwiza harya ubwo ukicara ukabyanariza iyo wumvije nta gaciro bifite ntabwo ubishyira muri wowe urabijugunya hari abantu batazi kujugunya amagambo adafite akamaro muri bo dufate nk'izi terme zigezweho wowe ushobora kuzikipinga cyangwa se ukazijugunya ukazumva ariko ntuzazivuge iyo utazivuze rero si uko uba utazizi ahubwo uba warajugunye kuko ari igihe iyo byagucitse ugasanga wakivuze ngo ngucika kuko hari ahantu wabibitse ubu se nta bitutsi uzi kera batukanaga abantu bisanzwe byabaga ari byo bigezweho umuntu akavuga ngo ka sibyo ariko wowe ukaba ukizi ariko ukaba udashobora kukivuga na rimwe mu kanwa bivuga ngo warakijugunye muri wowe wiha discipline yuko utazakivuga mu kanwa kawe noneho wa wundi utarakijugunye ngo yihe iyo discipline kiba kiri ku ruhande igihe bibaye ngombwa ko kivuga kirasohoka bitatwe rero n'uwo wundi wagiye priorite akazakivuga akagifata nk'ijambo rusange wenda mu bantu wenda mbona ko wenda ari ni amaniga nk'urugero ngeze mu maniga nta cyo reka mbikoreye kuvuga ubwo rwesha maniga wari ukuntu wibwira ko bisigaraho ejo ntiwazicara ahantu ukumva nicyo gisohotse akabura umuniga umwe uri ahantu akakivuga wakivuga ati gisubiza abantu ugahita wabona uyu muntu nk'uyu nguyu avuga ibintu nk'ibi urumva byose birazanye n'ibikorwa ese hari igihe ukenera ko ubwirwa guhwihwisa ku muntu runaka Je ne sais pas si tu es un homme. Ega ntabwo abantu bose bashobora kuvuga ibintu bizima bitewe n'uko ubwenge bwabo buhitamo gusohoka wenda nk'urugero nka kuriya tujya twumva nko kuba sitari runaka ukumva nyine hari ukuntu ushaka kumenya wowe ukaba wicaye ahantu umuntu akaza akakubwira ngo wari uzi ko kanaka wa mukobwa ujya ubona ku mbuga nkoranyambaga ni indaya tereka indaya gute se utuzi ko kanaka karaka byagenze gutya na gutya na gutya na gutya uti turabizi uti ndabizi kuko nabibwiye n'umuntu nizeye ubu wagaceceka wowe ukaba urabyumvishije ugahita ugenda ukajya kuri Instagram ye ukamusura warangiza ugahita wegera undi wari uzi ko mba ni amakuru mpagazeho ndayazi njyewe genda urebe ino foto wabibonye bimeze gutya na gutya wowe ugahita ubishyira no kwifuza
kanabyamamaza bigasa nkaho biturutse kuri wowe uyu yagiye kuvuga bivuga yumva ko nawe ari ibye ariko afite source ye ariko ntago amenya ko nange source ari uwundi n'undi n'undi ukaza gusanga source ya bya bintu n'umuntu umwe w'inshuti ya wa wundi wabivuze umwegereye yakuyemo kamwe atanaza atari nasho yacyo kugira ngo uje kuzara amabwire uje kuvuga mu cyangwa ubujajwa ni ishyari kandi ishyari ni uburozi burya umuntu ugira ishyari yakwica abari urupfu rugenda noneho kakanuwe afata ibyawe byiza akabigira bibi akagenda bibwira bamwe bikaza ugazashinduka ibintu bikugeza ariko utazi umuntu ugasanga nyine ukibaza impamvu rumors zihuta cyane kurenza ukuri ni uko ukuri abantu bose ukuri kurababaza ukuri kuraryana ukuri kurakiza ukuri kurabatura nawe barakubwira ngo kugira ngo ugere mu ijuru ni ukuri so wibaza ikintu gishobora kugeza mu ijuru ku isi mu tukacyanga tukifatira ibikugeza hehe ikuzima biva ngo kumanuka biroroha kurenza kuzamuka kuko inzira yaho ifunganye sinaho yakuzamuka birakomeye ariko ahantu hamanuka uzarenga umeze neza ariko kandi niho habi niho nimanuka umuvuduko wawe uhita ukontoroye ushobora no gupfa mbere yuko ugera aha hantu ariko kuzamuka kuko biba biruhije ushyiramo imbaraga n'ubwenge bwinshi bwo kugenda kuko kuntu biba biruhije utera intambwe gato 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 kugira ngo ugereyo ariko ahantu horoshye kumanuka ushyiramo umuvuduko none ugasanga agisida rwose birarangiye so wiyo nkunda imodoka ariko agisida izamuka mapi nabibaho ishobora no gucika izamuka ntabwo bishoboka icika feri ntabwo bishoboka icize feri isubira inyuma ntabwo izamuka ese wari wanyerera ujya mu kirere babandi bajya mu kirunga se amanuka kujya kureba ingagi arazamuka yasitara nyine uramanuka nta muntu urumva hari ibintu bita gutera imbere ni ukuzamuka noneho gusubira inyuma ni ibintu by'umuntu biroroshye gusubira inyuma ariko gutera imbere bisaba nyine imbaraga iterambere hari n'abandi bantu bishushanya barahari kwishushanya byajya wenda kuba ari guhisha ukuri kwe kuba ntabwo ari uguhisha ukuri ni uguhisha ko ari mubi kwishushanya nta muntu mwiza wishushanya umuntu mwiza urabibona ibintu bimuranga ushobora kubihindura bibi ariko biramuranga ni ukuvuga ngo niyo atavuga iyo umubonye n'ibikorwa bye ni ukuvuga ngo umuntu mwiza ashobora kuvuga ariko ibikorwa bye bikerekana ukuri kwe niyo yavuga avuga ibintu bidafite akamaro ariko ibikorwa bye bigaragaza ukuri kwe ariko umuntu wishushanya ni umuntu uza akakwereka ko ameze neza muri kumwe kandi agushyigikiye kandi mugendana kandi ari inshuti yawe ariko ubwo aho ngaho ariko kwishushanyaho nyuma agahinduka akajya mu bandi akaguteranya akavuga ibintu bitari byiza akaza kugaruka kuri wowe kwereka ko muri kumwe kandi yasubira inyuma akakuvuga abantu nk'abo rero nabo nibo bita inzoka satani ya nzoka yavuze ni ukuvuga ngo yaraje ikamubwira neza ko ari ibi oya humura wagira ubwenge nta n'ubwo yamubeshyaga uriye ku giti cy'ubugingo imana iri bubabare barabwiye ngo ntiwibikora sibyo yiraza iramubwira ati nubikora urabona ibi n'ibi n'ibi wibaza se impamvu babikuje ari iyi kandi koko yari ku giti cy'ubugingo ntibari gupfa it was true ariko ntibari bemerewe iyo bavuga ngo iki kintu ntukemerewe ubwo ntabwo ubukemerewe niyo cyaba ari ukuri ntabwo ukemerewe noneho iyo bayita umuriganya ikakuriganya ikishushanya uwo muntu nawe rero wishushanya aba ameze nk'inzoka noneho abo bantu usanga anakwivamo kuko icyo kintu iyo kiguhindutse ahita abo ngabo barihinduka hari ibintu tujya tujya mu basore cyangwa mu bakobwa bakavuga ngo abasore hagati yabo nshobora kuza ndi umusore nawe uri umusore mugenzi wa nyakubwira bito wakibwa meze gute se wakintu gutyo ariko umukobwa ugasanga yobeshu iki ariko yajya mu bandi ukavuga ati nta kigenda tukikaba kambwira ariko umutipe njye iyo turi kumwe gutya mba nkubwiye ibigambo bibi wenda ntabwo tuta cyangwa impamvu ni uko we nta kintu ni ukuvuga ngo hari amagambo muganira ntakintu ukeneye uwo mutipe muganira nk'abajama ariko uwo mukobwa ntabwo ari ubujama harimo urukundo so conversation z'abantu bakundana n'iz'abajama biratandukanye kamara wowe ubona umuntu uko ari mubi ariko umukunda abona ko ari mwiza ariko usanga nko mu bandi bantu ugasanga wenda nko mu musore uvuga ngo uyu muntu ni bro wanjye ni ukuri nta kintu namushinzwe
kandi nyamara iyo bari kumwe hagati yabo babeshyanye ashobora no kuba ibyo bindi byo kuriganya uya gutukana ntacyo hagati yanyu ariko kandi utamuvuga hanze umwemere ntuzi gutukana n'ibisi bintu bisanzwe uba ngo ushobora gutuka umuntu ariko mwarakaranyije ni ukuvuga ngo uwo muntu none uhisha amarangamutima ye cyane hari uyahisha kubera ko adashaka gukomereka hari n'uyahisha byo kwiyorobekanya ati ese hari igihe ukenera ko ubwirwa guhwihwisa ku muntu runaka ese icyo gihe nawe waba wabaye mubi uyo buri mubi ubundi aramubwira umuntu kugira ngo abikenere ko hari duke aba n'undi yumvise akeneye abasanzwe ari umuadvertise oya abasanzwe yamamaza noneho we abwirwa ibintu byamamaza urabona nk'ubugiye umurakaza akabwira ngo Shadibu gutya nkunda Shadibu nkunda kuko kuntu baba bamuvuga cyane anniversaire nzamukuzanira oya uzamuzana imbere anniversaire wisumuzana kuri anniversaire no ndamukunda just kuko ndubona umuntu kamwikundira oya gift uzamuha mutahari urumva kuko ndubona umuntu nyine ukaba ubona umwishimira so none koko avugwa cyane rero umutanga w'ingero noneho ukamura akavuga ngo ngo Shadibu byagenze gutya na gutya mu by'ukuri wowe na Shadibu nta n'ahantu muhuriye nta n'ubwo namuzi ukagenda bakamukwereka uti he uti n'uyu noneho iyo ari umuntu usanzwe udahwihwisa utagira ayo magambo cyangwa ngo nawe abavuga amabwire ngo ngo he okay akabyumva bikarangirira aho kubera yuko bitamureba iyo ari umuntu uvuga ko bavuga ngo Shadibu byagenze gutya uti Shadibu byagenze gutya siko nigeze kumwumva sha utari kubundi akamukwereka siko nanjye bambwiye gutya na gutya ahita afata izawe ahita wowe undi wo mu bwizambe wahuzi ko Shadibu kandi abo bantu Shadibu ntabazi ntibazahura ngo iyi ngiyi bizi plastic surgery niba hari ikintu cya mbere kibi njyewe nanga kwicara umuntu akajya kuvuga story y'umuntu badahura bataziranye batazanahura oya nta n'ahantu mwize muhure nta n'ubwo muzi noneho ugasanga abantu bari interese yo kumva story ziwe ukibaza hari story wakumva ku muntu utazi ari izi kwigisha izi kwagura ariko niba ari umuntu bavuga nabi kandi ntumuzi ukumva noneho ubwo wowe ugiye no gushaka umwanya wo kujya kumukurikirana mu buzima bwe kandi atazanakumenya wayiza turumva rero nguyu arahwihwisa rwango nawe basanzwe icyo gihe uba mubi ese umuntu ukunda kuvuga wese aba agira amabwire oya hari abantu baganira hari icyo bita ibiganiro wari wicara n'abantu kandi nta atari kuvuga ikamwerekera oya kuvuga bisanzwe ukajya nk'ahantu cyane cyane nko mu kiriyo mukagenda wenda hari abantu bakunze kuvuga ngo abo bantu bari timide ngo abandi bari sharp noneho mwahagera ugasanga hari umuntu wifitiye ibiganiro ashobora kubatera urwenya mugaseka cyangwa akagenda baganiriza cyangwa se akanabaserereza hagati yanyu bikaza gutuma ahantu wicaye wowe wajya umureba ugaseka ukumva bakwicaje ahantu wajya kuri kubona ejo ugarutse mu kiriyo bakwishyize nk'ahariya yicaye hariya ukarwana no kumva icyo ashaka kujya hariya cyangwa ukicara hariya ari kumva ibintu ari kuvuga waraganira kubuganira kubivuga wese kuvuga nta muntu utavuga iyo utavuga nyine ubana n'ubumuga bwo kutavuga hari umuntu uvuga amagambo make ariko ari amabwire ateranye avuga amagambo make ariko ijambo rimusohotse wowe ntabwo ubizi byihorera akagenda wowe rero ukagira amatsiko sibyagenze gute akagenda ushaka gusubira wabwiye ngo yagize ukuntu yabigenza ntabwo ushaka kubibona ubundi babihari hari abandi nabo ngaho barakubwira ngo ya bitazivuga utazavuga ko ari njye wabivuze amagambo cyangwa se ngo sinzi ahantu nahera biratandukanye kuko abo bantu bose bavuga gutyo uvuze ngo nibo bavuga ubahaye nko gukora ikiganiro nka gutya guhosting nta kintu ashobora kuvuga kuko menyere kuvugira inyuma ariko rero utavuga se wa hosting kandi abantu bateze amatwi bashaka kumva ibyo uvuga kubanza abana ryoshye ntabwo bishoboka suruva abantu ntabwo abantu bose bavuga umuntu agomba kuvuga imana duhaye umunwa ngo tuvuge ahubwo guhitamo ibyo uvuga birasenya cyangwa birubaka birashimisha biraruhura hari igihe uganira n'abantu bakakuruhura ugaseka ukaruhuka ukumva stress yose iragiye noneho wakwicara ahantu ugasanga abantu bari kubwira uya kana kagushya na gushya reka uyobozi kana ka noneho ugasanga utuntu ni barayavuga kabisa biba bitandukanye ese ni byiza kugendera ku mabwire wabwiwe oya ubundi ugomba gusesengura iyo wakoze atansiyo ugasesengura ntabwo bikira amabwire wowe ufata ibyawe byabindi byo kugosora nawe kuvuga ngo urasesengura ibintu bavuze n'ubundi amagambo yose uvuga guhera ku kuvuga
papa mama barabikwigisha icyo gihe rero ubudashatse kuvuga ibintu bakubwiye ibyo ari byo byose ntago wazamenya kuvuga kandi uramutse amatwi yawe atumva kumva bisanzwe kumva amaso areba amaso aravuga ahubwo amaso arareba kwa mema ariko amaso ndetse amaso ntareba gazira ndavuga amatwi umuntu ufite ubumuga bwo kutumva ni ukuvuga ngo uriya umuntu utumva ntashobora kuvuga urabizi ntabwo kuba uri kubana n'ubumuga bwo kutavuga abo kera bitaga ikiragi cyangwa ibubu ntabwo burya ari uku rurimi rero rutavuga gusa amatwi ntabwo aba yumva ngo asohore sizi n'ubizi nubwo ngo oya ntabwo ari uko bikorana umunwa uravuga n'ijwi ryasohoka ariko amatwi ntabwo yumvishije muri make ufunga amatwi yawe cyane cyane ku buryo utanyumva ndi kukumvaga hano ariko uya ufunga ku buryo utanyumva windeba windeba rebe wavuze urumva ko noneho we kure ari kuvuga ari gusakuza bivuga ngo iyo utumva ntabwo ushobora kuvuga ibintu ntabwo wakumva ibyo navuze ibintu si ibintu navuze wabyumvishije none se ubwo nkubwiye ngo usubiremo ibintu navuze wabikurahe ntaho nabivuga kereka wimajini ariko noneho umunwa wawe iyo utumva umunwa wawe uvuga cyane kubera ko iyo tuvuga ukontrola ubunini bw'ijwi rye kuko uriyumva nusi iyo uvuga ntiwiyumva ushobora kuvuga cyane avuga icyo yamenye amatwi yawe bayafunze guhera uyu munsi abantu bavuga amabwire rwose bajya ntibazongera kuvuga niyo mpamvu usanga bariya bafite buriya bumuga akenshi nawe kuko akunda asohora ijwi kuko nta kintu yumva aba ameze nk'umwana kuko ntiyizi inyajwi n'umwana batigishije kuvuga ngo abikurikiranye neza niko byagenda rero nk'iyo umwana yandika umubwire kwandika te we ntabwo yandika te bahita ururimi rukora ku menyo noneho rukavuga niyo te wowe iyo umaze kubimenya rero uravuga ngo te kuko bakubwiye ko iriya nyuguti yitwa te ariko bakoresheje ngo kubera icyitwa te ntiwabimenya ariko uhuye n'umwarimu ubyigisha muri garidiyene akubwira impamvu yitwa te kubera ko ihura n'iryinyo ikaba akaba abize kera tutwarahombye n'ubu baracyabyigisha ariko iryo jambo ngo ra ni ukubera ko impamvu isohoka ari ra ngo ni ukubera ko ururimi ruba rwikaraze mu karo ngo rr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 
Oya nta muntu ukenera ko avuga ukuri ariko gusa iyo buriya wababajuke afa niko mbyumva kenshi biba biteye kukuri kuko iyo uzi ko nta babeshya barura amahoro afa ko nge mbyumva parce que urabizi ko simbizi biterwa n'umuntu ukuntu abifata ukuntu we abyakira ariko none se iki kugira ngo atugiye naba ubwire iki nge niko mbyumva burya kenshi usanga iyo umuntu yabwiwe ikintu akababara haba harimo wenda ukuri we azi kuri byo wenda bahinduye urumva akiyuzi kwawe nibe ibintu bakuvuzeho bitica amagambo bavuze atari bukwice cyangwa se ngo akwicishe ubundi bakabaye babazwa n'iki none se kuki ushaka ko wasohoka ukuri kwawe kandi ari ukwawe so bariya kuri bo bya bintu bavuze niko kuri kwawe sometimes it's good kwa umuntu avuga rumors kuri wowe. Njye impamvu nemera ko biba byiza n'ukuvuga ngo uba ufite uburinzi kuri wowe. None umenye ko umuntu akuvuga ibintu bitari byo n'ukuvuga ngo ni protection yawe bihari kuko waba yibeshye. At the end umuntu wavuze arafatwa. Icyo cyo ni ikintu rwose. Noneho hakaba n'igihe wowe umuntu akuvuga ukazamenya rumors ubundi ukicecekeye. Ukabana na umuzi wicecekeye. Biba byiza urumva rero amenye ukuri kwawe. Yakuvuga ku buryo no kumenya uwo uriwe byoroshye. Uzi ikindi kintu giyewe fa kumva rumors yari utazi ngo ninde wazitangiye. Nagushaka kumubura. Buriya iyo zikugeze umuntu waje kuzi nagushaka kuzumvira hanze none se harwa amatangazo bari kuvuga kuri radio Rwanda bakumva ngo amatangazo uyu munsi Gasirabo Foseline mu kiganiro Queen of Hill kuri Genesis TV 87 kuri Canal Plus bavuga yuko bimeze gutya na gutya hoye baricara bakabivuga ukazumva bikugezeho umwe mu bantu bawe akabikugezaho noneho wowe wumva ukeneye kumenya aho byatutse ari igihe urakarira uwo nguwo kuki abimbwiye iyo byicecekera hari abantu batazi gukontrola amarangamutima yabo bo baprefera kutagira ikintu niyo wabavuga ariko ntibibagereho ariko ni byiza kugira imbaraga zikontrola amarangamutima yawe kugira ngo umenye uko sosiyete igufata noneho umenye uko yitwaraho hari ukuntu ubuzi ko sosiyete igukunda noneho wahagera ugasanga barakwanga igihe wicaye nabo uzi ko bagukunda wajya kubona birahindutse icyo gihe ukaba dusi ukaba wakomereka double semye rero yuko umenye ikintu ujera abanyamagambo kuri wowe kandi none ukamenya abari none ukamenya n'ikintu bana na mugiye bari umenyewe bajya gutukana cyangwa bagashwara ubundi nibyo zira mumenya ukamureka none ukareba ngo ese ko yamvuze nabi we akisiga reka ndindire ndebere yarite kuri we kuri kino yamvuze none murakavuga ngo uri umukobwa ndimo kumbagira kubabaje none ukavuga reka ndebe ubwiza bwe at the end birangira ari mu biko inyuma yawe ko nawe harara ari cyakabi wa muntu uhihwisa uvuga rero ubwa mbere nta muntu ushobora kujya kuvuga amagambo ngo akomeze avuga amagambo y'umuntu atamufite ishyari so wa muntu rero naza kukubwira cyangwa ukayumva yo ngawe ugimenya ngo ni abanyeshyari kuri kiya kintu bavuze so none bazi babwira ukuri kukwica bakwica ese kuri byo bavuga ngo nta kitagira imvano ura kenshi nawe nyine abari rumaze rega nutambuka neza wambaye neza umuntu akabati ntabwo uzira ari yambaye nibibi none mbumva imvano nuko ari wambaye nuko ari wambaye ubwo stiye cyo cyangwa ni deni wambaye fashion ye yabitiye yagize ati ushobora kubera yuko uvuga ngo kuri iki kintu bavuze nyamara nzi kuri sura umuntu wambaye iyo bishatse uramumenya iyo bishatse uramumenya nako biroroshye kumumenya sirtyo kugira ngo umenye ubikubwiye umenye ikintu bavuze niyo wagikoreye niyo ubikurikira ndeho uraza kumenya ngo byari birahanga inyungu bifitemo ni iyi none ugashaka kumenya inyungu n'impamvu yabivuze hari n'igihe umuntu ashobora kugenda akakuvuga ariko akakuvuga neza noneho wabyumvishije kubera ishyari afite wakabigira bibi ukazabijya ko source yaturutse kuri wa muntu wanamaze ko ati njyewe nabivuze mu buryo bwiza ntabwo nabivuze nabi ariko nabibwiye runaka gutyo tumenya ngo uyabibwiye inshuti ariko inshuti ye ni inyeshyari so ihita yo ituma itakwishimiye ese mu kubaho uko ukwiye kubaho wakwitwara gute mu gihe wabaye iciro ry'imigani muri rubanda wowe mustafa Sige mina niwa cyane gutwika. Eh kandi kizuzi muri entertainment kugira ngo twike abantu bakomenye nuko ubavuga ibinyoma. Ibinyoma. Bavuga ibintu biri negative. Icyo gihe uzi impamvu abantu dukunda bakunda ibibi. Kubera ko buri gihe baba bumva aribo babayeho neza. None umvishije bibi biragusetsa ukabona ukabitangaza, ukabitangaza, ukabitangaza. Ariko yavuze ngo umuntu ameze neza, kubera ko uzi ko nuvuga ngo ameze neza, undi akavuga ko ameze neza, wowe uhita wumva ameze neza kukureka, ukahita ubibika.
n'ishari kagashari ahubwo kandi umuntu akubwira ngo ameze neza ukumva wow noneho akabona abantu bahora bumva ko abantu bose bahora bameze neza ku buryo umuntu yishimira gutangaza abantu kuri we kugira ngo azatwike abantu bahora buri muntu wese bamubonaho ibibi gusa Je suis un peu plus de temps. Ati muraho nitwa Esperance ntuye Kayonza ndabandikiye ngo mungire inama. Kuri guseka pole. Esperance ni kopi wawe. Nakuriye mu muryango w'abana icumi mvuka ndi uwa munani niyo mpamvu nitwa Nyiraminani Esperance. Ariko se mwaretse tukiyumvira solo. Nabana n'ubumuga bw'uruhu ibyo nabikuriyemo nkabona banyanga abana n'ubuga bw'uruhu ni wabundi abantu benshi bita abanyamweru ibintu nk'ibyo cyo gusafite amabara wabundi ufite ikibazo cy'ukara biterwa n'ahariho nyine ariko muri nzi ko wicaye ukareba umuntu wese ukamutereka ahantu ukamwambika ubusa nta muntu utagira amabara Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ariko naho ntibyatinze kuko abana baho batangiye kunyinuba ntibemere kugendana nanjye bakanyihakana. Sinjye wabonye ndangiza primaire njya muri secondaire nibera muri internat. Imyaka yose y'ishuri nubwo naho bitari byoroshye nta nshuti ngira bamvuga bantunga intoki. Ndetse na kondisiyo z'uruhu rwanjye kubw'Imana nashoboye kubyihanganira ndayarangiza arangiza amashuri. Ikimbabaje kurenza ibyo cyanteye no kubandikira hari umusore wanyitayeho uruko nabaga ndi ku ishuri njya kwa muganga akamfasha bihagije pe ubona ko we ibyo bamvuga n'uwo ndiwe ntacyo bimutwaye. Narangije secondaire ansaba ko umubano twari dufitanye ukura noneho tugakundana byeruye narabyemeye pe kuko nta n'undi muntu nigeze mu buzima bwanjye nkawe n'ababyeyi banjye yewe mu by'ukuri ubu imyaka yari ibaye ine dukundana twari tumaze kwemerana ko
kubana nk'umugabo n'umugore none yashize nk'amezi atatu nta kazi afite kuko twamenyanye n'ubundi akora icyo gihe nigaga amfasha we yari umucuruzi ntiyigeze yiga amashuri menshi none nawe atangiye kugendera kuvuga ko namuteye umwako ngo kuva yamenya nanjye n'ibyago gusa yagize ngo ntazi nitunabana nzavamo umugore mwiza nyine avuga kenshi aganira cyangwa se nkabyumva bisho abantu baganira nkiganira nkabyumva hanze ariko nge bikanyibutsa byinshi nakuriyemo mu byukuri ntarerura ngo avuge ngo dutane ariko nsigaye mubona cyangwa twabonana nta giseka turi kumwe ntacyo ntakora ariko pe sinzi icyatuma angarurira umutima ubu ndibaza byinshi nsigaye numva naraniyanze pe kurya sinkibishaka numva nakwipfira sinzi icyo imana yandemeye kubaho nangwa na buri wese mu byukuri mumfashe benye icyo gukora ushobora kudusangiza ubutumwa kuri 0788861700 nawe Esperance ukamugira inama gasiramugira inama ngende mbabaye afite hari abantu nari ukuntu bajya bavuga ngo imana urya iguha ikigeragezo uzashobora ariko nk'icyo kimbayeho sinzi ubanza na none se urumva ko yagize wakwiyahura kandi kandi kiguhaye waba ushoboye kucyakira kimutse ubungubu kikanjyaho ubushobozi ntabwo ari ibyo ni ukuvuga ngo iyi ndwara y'uruhu izi ngizi bavuga abanyamweru kimanuka n'ibindi ni ukuvuga ngo bariya barazivukana none kuko urabona kamemu wowe uvuga agasirabo wari gatoya gutya ari kugenda ukura none ya ndwara iyo uri akabebe ntabwo iba ari nini cyane ariko ifashe ya pakiti yawe nuko ukura nayo igenda ikomeza kwagukana n'uruhu rwawe so ni ukuvuga ngo uyu munsi iramutse ikugiye biranashoboka kuko ushobora kugira agisida runaka ukagira ibintu bikumenekaho cyangwa bikubaho cyangwa se indwara z'uruhu ziraza nazo ukaba wagira icyo kintu ku ruhu rwawe none se urashaka kuvuga ngo wakwiyahura nk'aho uwo icyo gihe niba wibuka neza mbere y'uko wiyahura si byo Imana yafashe igitaka irakibumba kirahagarara igitaka yaremye irangije agifata igihumekeramo umwuka w'ubugingo bivuga ngo impamvu uri ari umuntu nkatwe afite umwuka w'ubugingo kuko ariho nta kindi kintu rero twese dutandukaniye kuko twe dufite umwuka w'ubugingo sibyo uwo mwuka w'ubugingo rero twese dufite ni ukuvuga ngo uruhu ni ikintu dutizwa uyu munsi urarwara ejo ugakira niba usanze mu nyuma y'iminsi yo kubaho kwawe uyu munsi haramutse hari ikintu kiri bukubeho gutyo icyo gihe wiyahuye ntiwabubwiye imana yuko yibeshye cyangwa se idafite uburenganzira bwo gukora ibyo ishaka igomba kugendera ku marangamutima yawe kandi imana nyine iba yarakuremye ni ukuvuga ngo uko yakugize baratubwira ngo twese dusa n'imana mu ishusho yayo nubwo dutandukanye gutya bitewe n'uko umwuka dufite twese n'ubu bumana niyo yaturemye niyo yaduhaye desite ni nayo iza umunsi wayo yaduhaye tuzava mu mwuka ibindi byose ni extra nta gaciro bifite nushaka guha agaciro ubunini bw'icyo kibazo bw'ubwo burwayi bw'uruhu uri bune n'umuntu umwange umwite umwako eske ni ukuvuga ngo wowe uhagaze n'amaguru yawe n'umutima wawe n'ubwenge bwawe uvuga ko imana itanga umwako so niba icyo kintu kigutsinze nta mpamvu yuko esperance ushobora kumva ko agira umwako ese ba bantu babana bose basa neza umwe ari joli undi ari magnifique undi ari bogare undi ari umumararungu bwiza buhebuje mareba atemba aho amari bori iyo badivorushije bo baba bafite umwako ungana ese ko hano wowe nta mahoro ufite kandi ukaba utaragenda espera ihangane kabisa udorera rwandese ntidu si nguyu si ngo
Kasi la wafita makuru kwa nha hacho hiri itse wakabisa. Nwa ndesi umu fita mabara nganichi. Nasi umu wakui ya hura. Nwa nisa ni wakui ya kwele mabara abrete gato. Umu mungu kwa nha ufiti, kaini nana mabara ufiti. Nichibazo. No, niko ni mezi. Kwa mje kukuba na... Ichibazo ni nagwere esperance. Ichibazo naba, nwa mureba, bavuga. Ababzei, bamubonye mikibazo. Ubwo ni ubwenge buke. Ababyeyi mufite ubwenge buke, ababyeyi ba Esperance. Babantu bose bamwinubira mufite ubwenge buke. Oya, nta nubwo ukagera. Busi ye bwa butaka mwaremwemo kubera ko Esperance ntago yavuye ahandi ha. Ikimanuka ntago yavuye mwijuru. Ariko rero uva. Njewe aramutse avuze ko ari ikimanuka, yaba ari special. Ntabwo yaba umwako. Kuko uzi kugira ngo ave mwijuru aze instead wowe bakubyara ugaca hanga. Na turebwa umuntu wavuye muri ase bire nibyo sawa kurenza umuntu uvuye mu ijoro none ese niba atari byo kubera iki bavuga ngo n'umwaka yindi numva ko baba na byiza ndetse kuvuga kuri special uri utandukanye tuvuge muri aspect ngewe mfite ma mfite umu niese afite ari amabara and she's beautiful afite her coupe Tangish, ani muto kuri wowe ntiwatereta icyo cyo ukimenye ariko she's beautiful n'umuhanga akora ibintu byose nk'abandi kuvuga rero ngo ntago wakwimariya nawe ikibazo ni wowe utakwimariya kuko ntago mpamya ko uje kurongora uruhu urashaka umuntu so esperance yari esperance kuba bamwanga espera kuba bakwanga anyway ubwo imana yabageragereje kuri wowe baratsindwa ibazi wenda agaciro ufite Ada endi bazapfa. Wese ntibapfa bose tuzapfa. Icyo ariko icyo kintu kucyaza. Ntabwo ushaka kwiyahura kandi uzapfa nubundi. Nyine nuko ngiye. Wewe uzapfa sibyo? Bose ubundi kucyo ushaka kwiyahura ngo wihutishe iminsi. Ubwo nuko yihangana kandi ariko nyine icyo gihe nuko nyine mpfiye kuvuga gutyo ariko kuba yari hanganye kugeza akiri umutoya kugeza nini. None se ubundi ariko bigenza gute kupfa umunsi wawe wageze ko nubundi yawe udari gupfa. Nta muntu twese dukunda ubuzima nivugiraga gusa. Oroje kubesha esperance. Oya, njyewe nsanze ubutwari afite aho. Nta butwari buhari. Esperance Imana iri kumwe nawe. Yamushoboje kwihangana. None yihanganiye abantu bamunena ku ruhu afite. Wowe unaniwe kwihanganira amagambo bari kuvuga kandi afite ahantu ari kose. Kugasira abaho ngo wikare kuriya buriya katabyibushye karwaye sida. None ibyo birakoranye kandi wabizi ko utayirwaye. Ubundi bakubwiye kera bavuga ko wamize ishashi. Kandi ukiraza. Ikakubabaza ngo wamize ishashi. Niyo mpamvu utabyibuha. Urumva ko urumva mu gifu. Ibiryo bijya muri ya shashi kugira ngo bijye bizane intungamubiri. Bikakubabaza ngo karananutse ugasanga rero ndeza afite ikibazo ngo nta mabuna afite ngo ni shoferi ngo nta kibuna afite ngo nta nguri shoferi none ibaze yo afite ubwo bumu bwuriya wabigenza ute se kandi nguri shoferi uricara none nkibaza abashoferi abantu twicara kuri vola nta kibuna tugira madukomerekeje gusa esperance waje ku ari impamvu waje ku isi cyo ni kimwe kuko nangwaje kimanuka mbere yuko tubwire esperance rugwiro adufashe ku buhanga bw'ibyuma adushyireho indirimbo yitwa abubu ya King James tubanze tubabwire hari n'indirimbo King James yakoranye n'abantu bafite zino ndwara z'uruhu igitekerezo cyanjemo ariko niba dushyiremo abubu tubanze tubabwire tubwite tumubwire esperance rwose ikiganiro ni Queen of Hollywood 387 Canal Plus Esperance mugire inama esperance espera icya mbere niba ari no kuri uwo afite ari ukuntu famiye barabyemeye ngo nyine nta kibazo narabyakiriye urebye ari kubabara kuri uriya muhungu ntabwo agukunda niba ari umuntu kame mugukunda ni nabwo imyaka mwamaranye muri segonde hajya bariganya muri segonde yaramwishyuriraga imbaraga yaratanzeho izo affection yaragufite icyo gihe wahize igiye kugenda ni ukuvuga ngo no mu rugo nubwo bajyana akijije inganya gutyo nawe byazaba ikibazo ntabwo ugiye kuri njye nduvuye umutipe none se urumva we aracyari ukuntu twumvise ngo ajya abiganira
harukuntu umuntu abiganiraho kutera nyina uwo mwaka sibyo ariko nkuvuga ngo nayo bitangiye kumuje no mutipe aho numva ngo twa byabemeze ngo kwa kuri twigize kuvuga kwa kuri bya mu kibazo ugase nk'umuntu wenda wivumbuye ukahita utangira kubona ko ako nago yagakwiye kwivumba ko arabizi ntazahinduka zaguma kuri icyo n'ikindi urumva krize ntago igomba guhindura umuntu ngo agende atangire gukomeretsa undi muntu ugasanga wenda tuvuge nk'urugero nimba iyo wivumbuye cyagiba wagiye muri krize ugasanga wenda ntabwo ujya uba nk'uyu munsi hari ukuntu ujya ubyuka ukaza ukavuga ati uyu munsi ndabyutse nari ndabyutse narakaye nta muntu cyangwa kumugisha niba ari muri krize sibyo akamubwira gutyo ni gute umunsi babanye noneho bari mu kibazo kigize gute gikomeye nk'ukuntu ubundi baba uyu munsi bari kumwe niba uyu munsi ashobora kuba yamwihangana bike ya furata ngewe reka yaba kiyavuga kuko uwo muntu niba atangiye kubabara ariko umuhungu ageze mu bibazo ubwo si ubwo ariko imyaka ine kongeraho n'indi yamufashije muri segonderi wenda yari umufasha ni ukuvuga ngo babanye mu gihe cyiza niba ubwo ntibabane ubwo rero ahitemo ko umutipe yatubwiye ko ari umutipe atari amubwiye ngo batandukane ariko hari ukuntu ntabwo bizi se abantu bagushyiraho uzi ngo barahari kandi badahari wenda rifite n'undi muntu ku ruhande atangiye gushaka nakwishushanya nakwishyurira amashuri ok tuvuge niba mbabane nari amashuri ni urugero amashuri nkayishyura ugasohoka tugakomeza tugakundana nako nkagira nkakubwira reka dukundane tugakundana imyaka ine ikihirika tukajya aho tuganira pore twamaze imyaka itandatu rikumva ibyo byose bikaranya itandatu twarageze ariko ntabwo bivuze ko esperance ameze nk'aba gasore gusa nyine icyo ndi kuvuga hano buryo iyo umuntu atangiye kukwihinduka kandi ariwe ari mu bibazo kandi ni ahantu ugiye uracyari hafi nawe ntabwo ari kumwihinduka ahubwo umuntu wamwihinduka ni esperance aramaze afata icyemezo cyo kuvuga ngo ngiye kumukatira nk'ukuri kuko mutipe ari mu gihe nyine kuko ari kuvugira cyane mutipe urigeze nakugira abatipe kuko umukobwa we ari kugira ubwoba ko umuhungu ashobora kuba yaramuretse ariko akaba atabimwereka kuko ntaramubwira ngo byararangiye cyangwa birarangiye ikindi cya kabiri kugira ngo abivuge ni uko amaze kubona shanjuma y'ibintu mbere yamwerekaga none n'utwo tugamba agenda kubitaho uri kubyumva akantu karahari ikibazo afite ngo ni uko bahora ntase none se uri n'umukunzi wawe iyo mwagize ibibazo ntumusekere ubwo ikibazo afite ni uko bahora ntase ke kandi ni uko yamubwiye yuko amutera umwaku yarakaganiriye reka nkubwire kore nuze bajya baca umugani bakavuga ngo habwirwa benshi akumva bene yo sibyo ashobora kubiganira wenda akabiganira rimwe ukagira ni blague akabiganira kabiri kugira ni blague ariko ubwa gatatu bitewe n'uko ufata ibintu utangira utangira nyine kugenda wiyekita ngo kube ngo ariko bavuze ngo bavuze ko ushobora kubitura nawe agiye kubireba kubisesengura asanga bishoboka rimwe tuba turi kuvuga mu kanya nyine ikintu cyose wamenye uba waracyumvise sitiya sibyo kuba ko nyine kuba banakunda ngiye no kumufasha n'iyo myaka yose ntabwo yirenga gushobora gusanga umuhungu yari siponsa ariko niba yamusiponsa yego niba yamusiponsarije rero ngewe inama nagira esperance ni uko yamureka abahungu barahari umva reka nkubwire kore niba ari ikintu cya mbere kibi kibaho niba akiri gukomereka we adashobora kubisporta adashobora gusporta ayo magambo akosha umukunzi n'ubwana ibintu ni amaranga bafangewe amarangamutima yanjye ku byerekeye inshuti yagize yabonye only this one guy none atangiye kumukunda uko ameze reka pore reka nkubwire niba yaramubonye akaba ari we wenyine akunda mu ishuri nta n'ubwo ibyo bintu bishoboka ndetse yiganye n'abantu bangahe yiganye n'abantu babiri ntabwo biganaga yari umucuruzi we ntabwo yashoboye kwiga amashuri menshi ariko akazajya amufasha wa wundi yiga we umukobwa yarigaga umuhungu atigara ari umushoramari akora noneho umuhungu afasha umukobwa amukunda nyine akamwifashiriza ashobora no gushora amafaranga no ku bandi bakobwa beza bibizungereze mbona umucuruzi afite kashi izungereze se ni ibi akupfure reka nkubwire akurira ashobora kuzungu yegora mbona nyeganiriye nawe ariko ndikubona nyine amafaranga yari afite ashobora no kuba yayahereza n'undi muntu wese ushoboka noneho impamvu atayamuhaye ni uko nyine umuhungu hari icyo yari abonye muri esperance atabonaga mu bandi ikindi ushobora gusanga yari afite bizinesi ni umutipe yari afite bizinesi yo gucuruza ariko ntagikora
ariko amezi atatu riga ni ibintu bishoboka kuba wahomba ese kuki ari kubishyira ku mukobwa ariko ugiye mutumva ko pore ari we wowe muhungu ariko iki ni cyaha ntabwo bavuze ko afite ka business osho oya umuhungu wese uvuze ngo agiye kugufasha ntago wabikoze nyine ngo agufashe birangirira ushobora gusanga nyine yabikora kugira abazabane ariko niba niba asigaye amubona akabona gutera umwaku ntahita bimubwira ushobora no gusabimubwiriramo ntabwo ushobora no gusanga adashaka guhita abyatura ngo abimubwire bitewe n'igihe babanye cyangwa akanga kwamukomereza cyangwa akanga mukomereza ndasebye kuri icyo kintu uko afite wenda yatubwiye ko afite ikibazo cy'uruhu sibyo none wabona n'ubujye bumva n'abandi banakunda nakumva uyu munsi yamukubwiye gusa n'urushye nuko basi icyo gihe nyine arakuba ngo bagize reka mu mbere y'ishipo reka kubwira nyine abantu bose ari kujya down ajya ku kibazo cy'uko yagiye ku kindi kibazo wenda avuga undi muntu nyine bavuga ikintu kiganiro kuki agenda kubita kuri ya ntuzi ni ukuvuga ngo n'abacu tubi uwo mutipe uko biri kose bashaka kubaza uwo mukobwa sibyo burya nawe iyo uri kuvuga ibintu ashobora kugenda nk'abatishanu kuri nyirahombo tukugana n'abajama nawe utekereje umva naho uko umuntu asa niko gutuma ikintu runaka gikorwa gipfa ari uruhare ruri wizahita abantu ariko ashaka kumenya ko ari kagakobwa wakundanye nako ehe nkurugero ubundi nashatse kuvuga ibyo bigambo yaravuze kandi ngiye kwishyura ushashe kuri muri kuri abavuze ngo niki nayo mvuze ngo ndwahera ahita abantu bashaka kumenya ngo menya ariko umva icyo kubera yuko nyine yarama uravuze ngo iki uravuze ngo iki nyine yavuze ngo hari umuntu ngo dushobora kuba twarakoze ibintu ngo bimeze gutya na gutya nabyo nzi nabivuga ugasanga ari uravuze ko urwaye iki ni iki urwaye ntabwo mbyo kwibuka ko umuntu yavuze ibintu ariko ntumenye icyo yabihera so ugasanga ari ukuntu umuntu ashobora kuvuga nyine ayo magambo gutyo nyine nk'uko turi mu rungano cyangwa twakoze nk'ikintu agatera ijambo aho ngaho n'uwo mutipe akaba yakizamukira akaba ko wamwe ni wasanga ari bisha uriya mukobwa atera umwana ariko nyamara bitavuye kujya arinda kubyanzura nabiguma niba yarajya kwibwe muri dipu mu mutima wiwe ntabwo tuzi umutima w'uwo mutipe ntabwo tuwuzi shaka mbabwire rero umuntu wese wumva amabwire at the end birangira kwihinduka nyine rero muri gushaka kugira inama experience byaba ari kuvuga niba ashobora kwicara umuhungu mugenzi we akamubwira ngo njye nawe navuga ngo nibarekane kame hari amaxiumu burya kugira ngo agire ikibazo cy'uko umuhungu ashobora kuba aratangiye guhinduka no kumubwira ayo magambo atangira kuyaganiraho ni ukuvuga ngo hari ibikorwa n'umuhungu ubwe yahindutse niba ari gukeka njye nanga buriya gukeka je prefere kwicara nka fesingana n'uyu muhungu nkamubwire se kuki usigaye mbwira gutya biti ko mbere utabimbwira cyo ni kimwe kuki bino bitakibaho nkamenya niba gihari cyangwa atagihari ashobora mu ayo magambo yavugaga umukobwa ntabwo yabaga bari kumwe umuntu avuga bitavuze ngo yabyumviraga muri rusange ku mutima biba bivuyemo oya reka mbwiye ko ari ikirere oya ayo ayo kubita vuba ku mutima ngo yiturutse ku mazurura ayo magambo umukobwa yavugaga ntabwo yabaga bari kumwe amagambo bakubwiye ko yamenye ntabwo adasobanukirwa aya magambo umukungu yavugaga niko akunda uganira niba yaraganiraga ntabwo ndabaga bagahaye kuganira umukobwa bagahaye oya byumva hanze oya nya umukobwa bagahari babiganira uya iyo bahuye nibwo abona atagiseka sibyo ariko akumva hanze bavuga ko umutipe aganira ko ashobora kumutema akavuga hanze ngo rero nawe yumva amabwiriza reka mbasomere bakiranure mu by'ukuri ubu imyaka yari ibaye ine dukundana twari tumaze kwemerana no kubana k'umugabo n'umugore none hashize nk'amezi atatu nta kazi afite kuko twamenyanye n'ubundi akora nicyo gihe nigaga amfasha we yari umucuruzi ntiyigeze yiga amashuri menshi none nawe atangiye kugendera avuga ko namuteye umwaku ngo kuva yamenyana nanjye ni ibyago gusa yagize ngo ntazi nitunabana nzavamo umugore mwiza nyine avuga kenshi aganira cyangwa se nkabyumva hanze ariko njye bikanyibutsa byinshi nakuriyemo
na waraganira cyo arabyumva nawe akaza akamuganiza ariko ngeje mu byukuri ntarerura ngo avuge ngo dutane ariko sigaye mubona cyangwa twabonana nta giseka turi kumwe ntacyo ntakora ariko pe sinzi icyatuma angarurira umutima ubu ndibaza byinshi sigaye numva naraniyanze pe kurya sinkibibasha uri kuri regime numva nakwipfira kugwapfa sinzi niki imana yandemeye yakuremye ngo ubeho nangwa na buri wese nge nago nkwanga mu byukuri mumfashe menye icyo gukora cyane ndagafata tureye kuramya kunza ubwo byata Ase ukunda gakupe. Ni abimuna ramuze. Ni gute ubizi ko afite gakupe. Akaba ari icyo kiritera fa makeup ase neza. Urumva rero nimba ari ibintu yumva hanze wazashaka umwanya yicare aganire nawe. Noneho namara kuganira nawe. Namara kuganira nawe yumve ariko nabwo hari igihe ajya kuganira nawe akamwereka yuko nta kibazo ngo nta guki bikirimo kintu biki. Niba habaho kakuganiriza kagusitsa amezi atatu nabyo byose bihora ari byiza sibyo hari igihe nyine iyo muri ariko sega se tuvuge nawe ubwawe nange ubwawe reka mubwire pore ushobora kuba ubanye n'umuntu cyangwa se abantu imyaka itatu cyangwa irindwi sibyo uko umwaka wa mbere bagufataga ukwa kabiri kwa gatatu ugenda ubibona sibyo kuko niba uryamye cyangwa se yego cyangwa niba uri nyine wihugiyeho ugomba gutekereza kuri buri umwe wese wundi mu bantu umunsi ku munsi sibyo ukagerageza kwanaliza umunsi ku munsi noneho ubanye n'umutipe muravugana amasaha ngahe ijoro iki atangiye kugenda hinduka ntashaka no kukubwira icyatumye ahinduka kandi wenda mbere yabikubwira kandi uri kubibona ko yahindutse kandi uri kubibona nyine ko ari kugenda hinduka neno kugira wenda uve mu gihirahiro cyangwa se kugira ngo uhambuke muri wowe ushaka kugenda ukamubaza kandi nabwo atagusubiza cyangwa se takwifungura nk'uko mbere yabikoraga ugahita ubona ko nyine ntashaka kwatura kubwire ariko ibimenyetso arabikoze uburyo yafata umwanzuro wo kwituma atireka nandukane nawe oya nge ntabwo nabufata namwihorera nange nkamusigira amahoro ye nkihigihe igihe cyanjye cyagera oya igihe cyanjye cyagera nanjye naramwihoreye komeza izindi gahunda nawe agakomeza izindi icyambere nareke kwanza kumva ayo mabwire gute kameme hari abantu bavuga kugira ngo basenye iyo relation kimwe urumva kuba n'umutipe aza akamuganiriza akamuganirira n'umutipe atabivuga uhi ko ntabyazi niyo mpamvu nkubwira ni yicare baganire yumve nibyo bintu niba ahangana n'ikindi kibazo abaye atabivuga akaba ari wujya kubitangiza umubwira ati bite n'ibiti ngo binumvishe none uri kumva none atari wujya gushyigira agatotse mu rukundo rwawe ntabwo uvuga numvise ugenda uvuga ngo umva narumvishe ngo wambwiye bavuze gutyo gutyo kamem simbizi ngo ibintu wavuze oya iyo yabigiye kuba intambara gereje prefere ko waganira ntibaganire mubaze ikibazo afite ndakomeza mukunde pe ndi kumva inama the guy for you oya ashobora no kutaba we akaba araruciye erega n'abakundanye imyaka icumi cyangwa cumi n'itanu cyangwa mirongo itanu n'itanu bagira igihe bagatandukana none ejo ntitwabiganire tukabibona bagira igihe bagatandukana rero imyaka ine ntabwo aba ari ikintu nyine kiri danje ku buryo utagira waba impamvu yuko utandukana n'undi muntu erega ariko wabirwaza rwaza sibyo hari abavuga kugira bateranye abantu sibyo hakaba n'abavuga kugira ngo umenye ukuri kw'ibihari sibyo niwo bwawe nyine ugomba kwanariza ukayimubwira umuntu wese wa muntu wizeraga ko ari umuntu wese pore yakwemera gukuri wasanga ugasanga ntujya ahantu pore njye nakumva ko amagambo ntayo agaciro nyine umuntu wese wishushanya ntashobora kuza ngo akwegere akubwire ikibazo gihari oya ahora nyine akubwira ko ibintu nta kibazo cyangwa se akanakwihorera ariko waziko ukurakuzi akakwihorera ntashobora no kuza atari intambwe imwe wenda ngo aza akuganirize byibura nubwo atabikubwira yumva ikikuvamo arakwihorera ahubwo agakurisha umutima
azi kwimenyetsa azakora bizakubwira. Harundi nawe batugira inama ati Yesu ashimwe. Amenyembazwe. Ko mutamusubiza. Yesu ahimbazwe. Amen. Yesu ahimbazwe. Mwaramutse neza. Bibaho gusa uwo musiste niyihangane ntabwo ari uko bizahora hari uwo Imana yamuteguriye murakoze mbese musubizwa byashoboka hari umuntu ni kwihera urugendo none se ubundi ko ngo yari yaraje azaza nundi amaze gukora esperance amaze gukura indi umaze gukura Esperance. Hari imyaka yo gushaka niyo tele. Tafitinga hese. Unde timwaramutse mute Esperance yihangane gusa inama namubwira nuko yashaka ikintu akora kimwe kipa. Gerera kwikunda gituma abahuze kandi icyo kintu kibaye kimwongerera ubumenyi byaba ari byiza cyane. Good. Amugira inama nziza. Yeah. Njyewe kuri Esperance rero espera bakubwiye ibintu byinshi icyambere kuba muhura ntaseke wenda ntamenya kigira sibyo ntamenya kigira you never know ushobora ibi byo kuvuga ngo wenda ngo wamuteye umwako ngo business ngo kuba mwamenyana ngo ntatera imbere ngo agenda asubira inyuma business nta hantu ihurira no gukundana n'umuntu Niba akura amafaranga muri ya business akagufasha ariko kandi yagufasha ya mafaranga yakuyemo akaba atazabyara umusaruro guhomba izahomba bumve ko ari wowe wamuteye umwako ariko muri business ni imibare nurya igishoro umenye ngo business irahomba so niba rero yaragufashaga mu gishoro azakwita ko umutera umwako ariko mu byukuri ntabwo ari wamuteye umwako ikibazo ni management yiwe cya kabiri kumva ko wiyakiriye abantu benshi ukumva ko mama papa inshuti abavandimwe kwa nyogosenge kwa sowanyu kwa bose n'abandi bo mu muhanda bose nabo ku ishuri umuryango inshuti abavandimwe hakaba ari ngo ruhasigaye gusa wonawe kandi akaba guhindutse don't worry imana iracyahari ikintu nakubwira nuko kuba ubana n'ubumuga bw'uruho atari ufite defo irenze z'abandi cyo cyane icyo nicyo kintu ugomba kumenya icya kabiri ba bandi bafite uruhu rutavanze nk'urwawe rufite ahantu ruvanze bambara hatagaragara bameze nkawe kuba ufite inkovu mu maso cyangwa ufite amabara mu maso cyangwa ufite ikibibi mu maso cyangwa ufite ibiheri mu maso ntabwo bihindura uwo wowe mu mutima uri umuntu niba kwanze yakwangiye uruhu rw'inyuma azajye gushaka abafite uruhu cyangwa se ajye kugura uruhu sibyo hose ntimurabizi ko kugurisha impuzo z'amatungo Kadia, azahitemo uruhu rw'inka yumva yifuza cyangwa rw'ingwe cyangwa rw'iki urwo azabona hafi rw'ihene sadepa ruzamushimisha abari rwazafata cyangwa agenda akurikiye ba bantu bakunda umukobwa cyangwa umuhungu physically ariko niba umuntu akundana n'umuntu kugira ngo ube umugore mwiza ni by character n'ugukururwa n'ubw'inyuma n'ubwo nabyo bifite ikintu byongeraho ariko umugore mwiza cyangwa umugabo mwiza ni character character zawe rero niba ari nziza don't worry icya kabiri ndashaka kubwira ko atari wowe wenyine ubana n'ubu bumuga ntabwo bivuze ko ubana na buriya bumuga ko ari ubwo uzabyara umwana ufite buriya bumuga bw'uruhu nta hantu bihurira wajya n'amasosiyasiyo nyine baba twese tuba muri asosiyasiyo bitewe niyo ushobora gusa nk'ubu rero ndeza muri asosiyasiyo y'abantu bagufi ubwo si burushaho kuvuga ngo niyo abaseribatete gasira baba muri abaseribatete ya yindiwe yise ya asosiyasiyo ahubwo nawe uza joining so wowe imyaka yawe ntabwo yakwemera ko joining kureba n'aba ndananda cyacyetse nanjye mba muri aba bandi sibyo ubwo si bwumva rwose don't worry ushobora guhura n'ufite ubwo bumuga cyangwa ugahura n'umuzima uwawe ntaho ajya urubavu rwavuyemo uru rubavu rwavuye mu muntu runaka ari hariya just wait nk'uko uyu muntu yari akubwiye ngo wowe shaka ibintu bituma wikunda uravuga ngo ufite ngo amabara yakoze make up mujye mubona abantu hano hanze badafite ntabwo ari ukubera yuko bamuhembera kubera ko atandukanye n'abandi ariko ntibivuze ko amahirwe
amahirwe afite ameze nka esperance buri wese abafite ikintu Imana yamuhaye kizamubeshaho muri cya gihe ari ku isi cyo kirumba kubwira ngo iki ni cy'umunarisha wowe urisha ubwenge wowe urisha impano wowe urisha kumodaringa wowe urisha kuririmba wowe urisha kukoma amashyi wowe ibintu nk'ibyo abandi cyo murisha rero mubanze mushakira cyo murisha esperance wowe ikunde nkuko bakugiriye inama kandi ni inama ya kabiri undi munamugirire wumve ko hari uwawe Imana yakugeneye wireba yuko ubuse ko bakwanze uvuka ufite urwo ruka bukirizwa uzabana bamaze gupfa badafite impu zivanze ahantu hatagaragara akiga kanangiza kereka batwemera abanozi tukabambura ubusa ukareba amabara bafite nta muntu utagira ibara nta muntu ufite ibara rimwe ku mubiri nawe ukwitekereza ngo urebe ko ari ahantu hari ndikwitekereza agenda ya ntabwo gisara hadi abantu bose igisubizo twahere kuri kano ufite hano urebye intoki zawe ukareba no mu maso ukareba no ku mubiri ukareba no ku maguru umva nta muntu usa n'undi ariko bariya rero kubera ko byo bigaragarira cyane kurenza abandi ntabwo ari bibi rwose uyu muhungu rero it's up to you either gukora management neza muri business ukagumana na kopine wawe udafite akuzi gukundwa n'umuntu nk'uyu nguyu ariwe wamukunze gusa nawe akaba ariwe yikundira gusa nta yindi kompetisiyo ufite uzi ko nta kompetisiyo ihari oya gutandukana hoye kubera yuko ntago barerura ngo batandukane wowe just ikunde ukore ushaka akazi ukore wige wihugure wowe wiyagure The time yo kugera oya niba mudependinga aho ntarega nta muntu udependinga ku wundi wowe ushobora kudadependinga aho umuntu amafaranga n'ibintu ariko udependinga love none wowe ko wihagije se love iri hehe ntabwo ari wenyine n'abangaba buse mwese simbabajije niyo mpamvuga ngo amusinga ngo ndumva nshaka ngo umuntu ngo tukabane ngo akore ubukwe urere kudependinga kugeza udakora mariage wenyine kandi mufite amafaranga murakora nta kibazo mufite aho kuba ntimwahabura ku transportation irahari kuki mutimariya ngo mube mwenyine dukeneye bivuga ngo ku isi umuntu akenera undi noneho wowe humura nagenda ubwo Imana ikiriza aba yaramuzaniye ngo akube hafi muri cya gihe abandi bose bagutaye ukiri mutoya primaire secondaire hari umuntu uhari so muri universite wenda nuyijyemo hari undi mu buzima busanzwe uzabana hari undi they are beautiful kabisa nuko umubona ukamutinya bitewe n'ukuntu abantu bagenda bavuga ni amagambo nyine ni amabwire atera umwaku se utera amahirwe ninde ngo turebe ko wese ajya kumushaka ni mu mbwira umuntu utera amahirwe oya buretse watera umwaku kubera ukuntu asa noneho mwebwe musa neza ba bandi basa neza bavugwa batera amahirwe dore kuri mu boyfriend we ubu boyfriend aje bwa ubwe yabyerane no kumanaginga bari kumubwira abandi bari kumujya mu matwi kuko afite girlfriend ese aho mujya mu matwi bafite aba girlfriend ntabo ntabo wabona ntabwo ufata umwanya wo kuvuga gutya ngo uvuge ngo ufite umuntu wawe uri hariya buryo uvuga ntacyo ufite mureba umuntu wese ujya kuvuga ikintu ni uko ikintu ariko ikintu asebya kiba kiri hejuru ye nta muntu ndabona usebya ikintu kiri munsi ye ahubwo akigira inama ngo agifashe kireba hano kizamuke ariko umuntu ufite ikintu kimuri hejuru aho wumva yakimanura nyine ngo kikugereho uhanure undi ati mwaramutse sha esperance niyihangane ndumva uwo muhungu atakimukunda pe mumpe akaririmbo ka Karalise Karasiro yakoranye n'umusore ufite ubwo burwayi ni Louise ku Gisozi Louise rwose rero ka karirimbo ni mwirigara twebwe ariko hakari karirimbo dufite akandi karirimbo kababwira urumva wowe esperance barashaka tumutira ako karirimbo keza na King James arayifite si wowe nyine n'abandi zimaze kuba nyinshi ariko rero nawe hari iby'amabwire kuko n'aya ngaya umuhungu ari kumva ni iki ni amabwire nawe na ntuza ntagendere ku mabwire ngo yumvire nawe rero bane bantu bazakubwira ngo yaganira n'abandi ngo nawe yavuze nawe ubikumva amabwire ibintu by'amabwire mubireke twanzure ku mabwire abantu bareke kumva amabwire icya mbere iyo wayumvise cyakora nabonyemo ni uko nawe ubwawe nta cyizere uba wifitiye ko ibyo bintu nta mpamvu biragusenya
akumva amabwire wowe uzu kuri kwawe uzi ufite ubuzima bwawe wa seti nzuba akwirinda amabwire gute akwirinda amabwire gute nokuyumva ndo ibaze nokuyumva no yahagaciro gusuga sesengura kumva niba ari ibiri ngombwa bitari ngombwa ukajugunya ukajugunya he puberi hahandi puberi yindi bahita baza kwa kangahe kujya kujugunya ikajyana kwa gatatu nge ni kwa mbere nge ni kwa gatatu ya gusa kwi aho ngaba biterwa n'umutima w'umuntu uko wakira ibintu ariko niba uri umuntu woroha kumva ayo mabwire arabantu bahita bavuga byacitse kandi ari n'ibintu bitari bitakagombye kukubabaza ngi cyambere nizemo ngewe gasirabo nuko mbere yo kumva na mbere yo kwakira ko bijya mu hano eske ni ngombwa ko bimbabaza cyo ni kimwe ese niba ari nabyo wenda peut-être niba ari nabyo se bimaze igije umunfu ikireho kaje umunfu nibyo nyine ya hari nakandi kandi batweze gushyira ubushize tuvuga ku kubujajwa kakera twize gukora kuri topic ariko wenda iyo ntabwo yari amabwire ari ubujajwa n'amagambo kavugaga ngo n'abantu bakera babaga rugwira ze kure ko akabona babaga muri baririmbiye muri studio umukobwa ufite imisatsi yasokoje gutya ureba gutya sibyo no mutipe ufite akabarwa akabarwa yewe muganje nahawe na tata tupfuiki ageza mugira gutya umugabo amakosa yawe nge ngenda numva ubugiye wanye byawe nzabyiga nzagutumaho urumva ni amakosa agenda abwira kandi wowe urahari ntibirutse utakirebera mahindiya kuki abantu bakurebera uzi ko wagira ngo umuntu watije amaso yaragiye gusa ibyo yaragiye yishimye barasubiranye undi aramubwira ngo izo nshuti zawe zizo zimbwira undi aramubwira ngo zineza bivuga ngo inshuti z'umugore nizo zazaga kubwira umugabo bivuga ngo wowe niwumva amabwire y'umuntu w'inshuti yawe cyangwa mugenzi wawe akenshi nabwo uzumva amabwire ko yavuzwe hanze bisanzwe ni umuntu wamuziranye kandi uri proshe wa muntu rero impamvu yakuvuze akabwira inshuti zawe zikayakugezaho babashuti ntabwo beza amabwire yabahuye nayo bitomo ziteteje abakobwa tubabwira ati urabona mfite toyota mfite etaje aho ni ukwirarira no kubeshya aho ni ukubeshya no kwirarira abantu hari abantu usanga bafite karagiteri zose zibumbiye hamwe ugasanga umuntu agira ishyari umuntu agira amagambo sibyo umuntu aravuga aya mabwire kandi nawe yumva amabwire sibyo noneho wa muntu ufite ibyo bintu byose n'iryo shyari ariyemera sibyo akiyemera agashaka kwereka abantu uko atari akishushanya ugasanga ibyo bintu byose bibumbiye mu muntu kandi ibyo bintu byose ni dustbin ni pubere ubwe uparti kimwe cyangwa se bitatu bya kane bye ni umwanda noneho cya kindi kimwe gisigaye ni kigizwe n'uwo mwuka imana muhumekeyemo gusa eswe ni gute ushobora gukora gusiba delete cyangwa se gukoropa ugahanagura ukavidura icyari puberi ukakigira ivase icya mbere ni ukwakira uri akenshi abenshi ntabwo uyakira ukumva ko ukuri ntabwo wihagije hari ibindi ushaka bya runaka bya kanaka noneho bikakubabaza bikakumunga hahandi bitunguka hariya noneho ukatangira noneho gusenya wa muntu kugira ako ikibazo uzi gusenya umuntu bitari bukuzeho nabyo ni iki noya niki kisekeje usanga agiye kuvuga akaguteranya cyangwa gukora ibintu bitari byo kandi n'ubundi niyo byakuvaho niyo abantu bikwa wowe zaramka ntazi ubona ati I don't care gupfa kubona abanyarwanda rero yeye ni ngo I don't care wowe urumva ngo ntabwo mbyitayeho ariko mu by'ukuri wabyitayeho washyizemo n'imbaraga kandi kwa kundi wundi yagiye ka gahinda yajyanye cyangwa se yumvishanye bya bintu barakubwira ngo gira neza wigendere bigaruka wa muntu utaragiye hari ntihabura ahantu na hamwe uzamukenera kuri hahandi uzamukenera ahubwo uramukenera gusa wahahandi wamuvanye kandi wenda ari kuzamufasha urumva icyo kintu ntabwo bajya basaba imbabazi baratinya uzi kujya basaba imbabazi gusaba imbabazi ni umutima uba waje ukaganirizwa wenda n'imana
ikaguca rwenjinga muri wowe ukumva wakoze nabi then ugahaguruka ukagera wa muntu wa mugera imbere ntiwirarire ngo wishushanye kandi ukameneka ibyo bita bible ivuga kumeneka ugaca bugufu kameneka ukamubwira A to Z udakoze oya utaditings ukabivuga byose uko biri nta jambo size nta niryo wongeyeho none wa wundi ukuntu ari bubyakire bikaba ari byo bitumaza kuguha imbabazi ariko mu gihe uje gusaba arabantu bazi gusaba imbabazi zo kwiyerurutsa sorry ntago nari hari umuntu ukwereka ko yumvishije ariko kandi atumvishije none akaba n'umuntu ubwira nyine ukamubwira ikosa cyangwa se akaza akagusaba imbabazi cyangwa se akamenya ibyo umubwiye amakosa yakoze uwo ngo nyine waje kwishushanya akabimenya ko byabayeho yagira hanze akidefanda none yakugaruka imbere akakwereka ko byarangiye nta n'ikibazo ariko byari bimeze ngo ushasuri susuri rwose ngo ntabwo bye ngo nabitekerezaga ikintu cyiza kibiri inyuma cy'ibyo bintu byose nuko at the end imana iguhishura icyo kintu cyiza bakubwira ngo baravuga no pa by'ubujura ngo 40 baravuga ngo ikintu cyose kibereye ahihishe ngo igihe cyacyo nikigera ngo kizajya kumugaragara kibonekere bose urugero nka kuko ndi wiba ikintu wihisha none yo kwiba biba byihisha nta muntu wiba ikintu ahagaragara ngo aze atware ikintu barahari oya gutiza aba yagusabye nguze wo kwiba urafata ugahisha ibyo bita kwiba right urumva wowe ugifashe bigaragara ntabwo uba wibye uba watwaye kwiba habamo guhita tukatse kuganira nkahita nkurira kano kanutakareye ugakomeza ukamuganiriza akakuriza ari kuri buze kukara wowe uzi ko kagaruka ariko kaza kugenda ibyo bagita kwiba noneho icyo gihe iyo umuntu yibye iyo bamufashe bigaragarira abantu bose wa muntu rero wagiye gusenya wajyanye amabwire wajyanye amagambo wagiye guteranya iyo bamufashe ba bantu urumva bahita umwe uwabimenya wa mbere abwira ba bandi bandi bose biragaragara wa wundi bikamugira ko wamubonye uretse kujya kwihisha none iyo agiye kwihisha abakozi bikurenzaho kuko bihita biprovinga bya bintu yakoze eyide niwe wabikoze uvuga uti narabikoze ni mumbabarije iriya yo nta kuntu utayumva umuntu wese ugira nabi atera urumva umuntu utuma abantu ntabwo abyumva wowe aba yumva ari umuntu normale kubera yuko aba yarabigize akamenyero umuntu agenda akabigira akamenyero akumva aribwo buzima abayemo bimeze gutya na gutya na gutya yagira hirya kanakana ku munsi bimeze gutya na gutya na gutya nawe yagiye kundetse urumva we atangira kumva ari ibintu biri normal ariko iyo igihe kigeze na confiance igihe ya mirindi y'Uwiteka iraza nyine kuko imana niba yashyize the way umubwiyemo atangira kugira attention wapi hari umuntu wumva akabirivinga akumva ahubwo wowe waje kumubwira uri inshuti ye nziza abantu baratandukanye hari n'uwubwira akakwereka ko ibintu yumvishije ari byiza ariko kandi muri we afite ubwenge bugosora noneho we akakureka kugira ngo abanze agosore bya bintu akuremo ibyiza akaba ari byo akoresha akareba ko uzagaruka kabiri gatatu kane gatanu iyo bigenze gutyo rero ikibaho ni igiki ugera wazageza kumubwira bikavuga bica ku ruhande akakwihorera kuko nakubwira ko ari bibi wa muntu akaba nakubwira ko n'umugabo ko ari bibi wa muntu wabwiye ko ari bibi we ntago yikosora asubirayo noneho akajya kuguteranya mu bandi we akajya kukuvuga kandi yagiraga usobanukirwa so abantu bakwiriye rwose gukizwa ariko Uwiteka azabaduhanira nta kindi twakongeraho esperance don't worry kandi umutipe wawe n'umurego umutipe wenda rindira muhe give him time ibintu bizasobanuka aho ijambo rya nyuma dusoza kwa gatandatu tuko pamoya saa mbiri za nijoro turi kumwe nanjye nzambara black I can't wait nzambara ibubu ariko se ntibabere ugashyiraho na yango ukamanuka n'agakoni uca kuri edi kapeti waba wambaye neza pore from where
Dushimira abo twabanye ku buhanga bw'ibyuma Efta ndetse na Rugwiro abadukurikiye mugire weekend nziza mukurikira ibiganiro bya Genesis TV kuko weekend irashyushye aba DJ aba producer aba MC aba host abahanzi bashye bagiye kwinjira mu ruhando twamuze tuzabona kwirigara buriya tubona uwa mbere afite sheke ayi data mukomeze kuryoherwa n'ibiganiro bya Genesis TV yabateguriye weekend nziza ciao ciao. Thank you.